Yes, ntanjye gusuzo kurikije GB Rwanda nizere kumeze neza cyane ugiye mu cyo cyose byatandukanye majyepfo amajyaruguru ibirasazuba n'ibirengera zuba nizere ko mumeze neza cyane nkuko mubizi iyi ni YouTube channel igiye kugezaho ibiganiro byinshi byo bitandukanye makuru yose agiye atandukanye n'ahandi yasanga se byano kuri GB Rwanda so nizere ko rero aho muri hose mu cyo cyose byo bitandukanye bari imbere mu gihugu bari nyuma mu gihugu nizere ko mukomeje kugenda mugubwe neza cyane kandi dukomeza kurinda nyine iki cyorezo cya coronavirus kugira ngo ntabari nge habari wowe ukwirakwiza iki cyorezo so uyu munsi nkuzaniye inkuru inkuru irimo kuvuga kumwe mu bana mu mukunze cyane abantu bose bakunze uyu mwana pe utamukunze sinzi uburyo ubwo uko yaba meza ariko abantu benshi baramukunze cyane abana baramuharaye cyane muri no minsi ni umwana witwa Karyuri Karyuri ni umwe mu bana baje bafite impano yatunguye abanyarwanda yatunguye abanyarwanda ko ni umwana uzi kubyina uzi cyane cyane uzi kubyina peze kubyina kandi akaba yara abantu impuhwe cyane biturutse ku myenda bwa mbere na mbere yagaragaye yambaye ubona ko ari imyenda nyine isa isukuntu nabi cyane nk'umwana ushobora kuba ubayeho nabi cyane ariko ugwareba ubuhanga afite kabisa ukahita uvuga ati uyu mwana ararenze so uyu munsi rero nje kukugezaho ejo bundi ubwizozaga imyaka 12 n'ejo hashize yakorewe navuga ko ari surprise yakorewe surprise n'abashuti be no mu manager w'umu managinga ndetse na wa mwana wundi babyinana nyine bamukoresha prize ku myaka ya 12 bari abantu benshi batari bazi yuko akiri umwana ku buryo barimo kuza 12 kuko rebye ibintu akora wakeka kakuze ariko ntagakuze ni umwana muto cyane abayujije imyaka 12 uyu mwana rero mbere yo kongaruka to kuri BD ndagira ngo mbaze nkubwire ibyo yakorewe ku munsi wejo nyine ndetse nkubwire nibigwi amaze kwandika so uyu mwana ubundi amaze ne bwita benshi bamuzi nyine kuri Karyuri ariko ubundi yitwa Karyugahawe Bright nizina umuntu wese yaryumvishe biramutungura cyane Karyugahawe Bright Karyugahawe Bright niwe Karyuri nyine kurabiza abantu bisho mu cyarwa kondo gufata amazina bakayahina niba ari habyara imana ni habyara niba ari hakiza imana ni hakiza nyine abantu mu cyarwa bisho kondo gufata amazina bakayahina nawe rero izina rye yitwa Karyugahawe Bright ariko abantu biwabo barabihinnye bamwita Karyuri mwibutsa ko na Medi ubwo yavuze ati kubera ko uyu mwana yaramaze kubyina indirimbo yitwa Don't Care yafatanyije na Wayfan ndetse na RGD DJ Medi ubwo yaravuze ati ku itariki 27 Kanama Medi yaravuze ati uyu mwana ndagira ngo mufashe byinshi cyane byo bitandukanye mu kumuha ibyo kurya mu kumusubiza ku ishuri nyine ba abana mujya amasomo azabatangiye ati rwose ibi byose ndabyemeye so rero ndagira ngo mbanze nkubwire Karyuri amateka yagiye akora kuko yakoze amateka abantu bose bagiye batungurwa ko n'umwana wimereye gutya ntaga abantu bamwe nyine bakeka ko yabashoboye kubyina y'abantu benshi bagiye batungurwa aka kanya Karyuri numwe mu bantu bagiye babyina indirimbo zigakundwa cyane kureba kuri YouTube kuko nk'indirimbo aheruka gukora nitwa Afrobeat Dance by nyine ubwabo bafashe beat yitwa Afrobeat Dance imaze iminsi itatu kuri YouTube channel y'umwana ifite 118,000 umva buryo akurikiranwa cyane naho kora ya The Ben ifite 135,000 mu byumweru bitatu indirimbo nono yandi samateka ikandika amateka kakanya umuhanzi wabikoze n'umuhanzi umwe wenyine witwa Medi ira we don't care niyo ndirimbo mu byumweru bibiri yarebwe n'abantu miliyoni ebyiri uyu mwana rero witwa Karyuri nawe yakoze dance ya babalao Muramuzi Diamond indirimbo ya Babalao indirimbo zakunzwe cyane uyu mwana Karyuri dance yakoze ya Babalao mu mezi ane amaze kurebwa na miliyoni
ebyiri n'abantu 700. Urebye muri make kwa kunda abantu bizimi bari murabizi iyo nyine urimo kwarondesa uburyo umuntu ajya yarondesa urimo kushaka kwarondesa kano kanya wavuga ko nyine uyu mupeti yarebwe na miliyoni 3. Kurebizyo ikintu kirenze 5 kita kibyara kita uwo mubare nyine warukurikiye wita wuzura yego. So muri zo miliyoni 2 n'ibihumbi 731 n'abantu 500 afitemo like 24 akageramo ama dislike afitemo like 24 akageramo dislike 1500 ndetse cano uyu mwana ubona kirimo kugeneza aka kanya akaba afite ba subscribers 1552 urumva ko arimo kugenda zamuka neza cyane. So umupeti wavukiye mu mu Bugesera nihe wabubwite umubyeyi we bakaba batarakomeje kubana kuko umubyeyi we nyine yaragiye musigira nyirakuru ukumva ko ari umwe mu bana nyine batangiye kugenda bazamuka neza cyane ndetse abantu barimo kugenda bishimira cyane. So reka ngaruke rero kuri kwisabukuru ye rwose jo bundi yageze ni isabukuru yarimo kuzuza imyaka cyo yarimo kuzuza imyaka 12 abantu bose barishimye cyane kuko nk'ivudo murimo kureba urabona ko abantu bari bahari bafashe gato bayishyira hagati y'abana benshi na wa musatsi we kuko none yari yambaye umwenda ucitse cyane KARYURI zi gukora ifoto gusa. So ubona ko ari ibintu byiza cyane bari batumye abana bose bo muri karitsiye bahaje cyabona mene byari ibintu biryoshye kabisa nyine KARYURI ku myaka ya 12 amaze neza kuyuzuza umva ko ni ibintu byiza cyane kubona nk'umwana nk'uyu nguyu ku myaka ya 12 hari abana benshi cyane ku myaka 12 usanga yitinya ataba yabasha kuvuga ariko aka kanya kuba KARYURI mu myaka ya 12 amaze kugeraho yarageze abantu batabikekaga ndabyibuka neza hari ejo narimo kumva ikigenge cya Edishirani arimo kuvuga uburyo yabayeho nabi cyane reka kubwate aka kanya aho ngeze nawe wahagera niba ufite ibibazo byo kubaho niba ufite ibibazo by'ubuzima niba ufite ibibazo by'ibindi bigiye bisanzwe KARYURI ntabwo navuga ko arafite ibibazo by'ubutima na by'ubuzima ariko ari uburyo wenda atarabayeho neza ariko kano kanya urwegariho nawe niwe ushobora kurugeraho. So ibi ngibi iyi foto n'aya ni video ni manager we yabimpaye ambwira ko nshaka arimo gutegura n'ibintu byinshi cyane byo gukorera ibyo gufasha umwana paka ateye imbere akagera ku rwego kabisa rukomeye cyane abantu bose bakomenya nk'uko ubona abantu cyane bagiye mu posting ba Medi ba Rivani ba Diamond koko n'umwana ufite impano niba muzi neza nk'abana ba Uganda babamenyekanye cyane mu ndirimbo ya Ed Kenzo baza kujya mu ndirimbo ndumva ya PDD gutyo niba atari na Chris Brown bitwa Ghetto Kids ya n'uyu mwana wavuga ko nabo nyine ari uburyo arimo kugenda azamukamo neza cyane nka nyine nk'aba bantu nyine ba Ghetto Kids. So naje kugira gutya mbaza manager we yatse kuki umwana wigishe KARYURI kubyina kuki tubona asa nk'aho bamusize ku ruhande manager we yambwiye ko ibiriya nyine atari byo n'abantu babifashe nabi atari ko ikintu cyose kibashe kwinjira kano kanya icyo KARYURI abonye bonane nawe akibonaho ntago KARYURI ajya abona ikintu ngo bonane nawe abure kukibonaho kuko nkuko mubizi mwese kugira ngo KARYURI azamuke na KARYURI arabikubwira ati kabisa umuntu watumye nzamuka kugira ngo ngere hariya ni bonane wangishe ni gute babyina ni gute dance break byose ni bonane wagiye ubimfasha. So na kindi rero nabasaba nuko mwabwira uyu mwana happy birthday to kuri we akagira isabukuru nziza agakora ejo yandusha comments zanyu rwose mu mwifuriza isabukuru nziza kugira ngo ejo bundi nawe azagera hanagera tugira umustari nkuko ubona bari abana ba Uganda ba Ghetto Kids ya tubone na KARYURI rwose ari uburyo aje mu ndirimbo iri official wenda ya Diamond cyane n'abandi bahanzi bajya batandukanye ba Ed Kenzo abanzi nyine bavuga ko bakomeye cyane. So aka kanya rero nta kindi nabifuriza ariko ni amakuru yandi arimo kugenda trendinga n'andi makuru ari nuko uwitwa Bushari ashobora kuba afunze akaba
afunganywe na slum muramuzi ni ntaga inkuru ndi kwemeza neza ariko koko amakuru hari bivugwa ko bafunzwe bongeye bafuga bagafatanwa ibiyobyabwenge slum muramwibuka ni wa muja mundi nyene na uririmba muri ubu babari kumwe muri Kenya trap winzo bumeze ukuntu nyene nawe amakuru hari nuko abashobora kuba nabo baratawe muri yombi nko mu minsi ibiri ishize bazira ko basanganywe ibi iyo byabwenge naho Riderman we akaba yatangaje ko yabwiye ministeri aka kanya icyo dusaba twebwe icyo tubasaba ntagaruko mu rwanya indirimbo zacu ahubwo mudushyigikira indirimbo zacu zibashe kuzamuka zimenyekane aho kugira ngo mukomeze kurwanya nibyo twakoze kandi nta n'inkunga mwaduteye nta n'ikintu kimwe mwadufashije ahubwo ari ugufata ahubwo izo twamaze gusohora hanze mukabona kuzitaraho comment ha kugira ngo muduci indirimbo muzice mudufashe ahubwo tuzamuke neza wenda icyo gihe niyo umuntu wa mwadufashije hari ibyo mwajya mutubwira natwe twahita tubyumva tukabita tubikosora mu buryo bworoshye so naho witwa mucomo murabizi ko aheruka gukora indirimbo yitwa ni kibazo yakozemo amakuru ya ama aramasene yagiye agaragara muri video yatirishimwe n'abantu pe abantu benshi bagiye batayishimira ariko mucoma we akaba yatangaje ko wewe ukurande rwe yavuze ko ntacyo mutwaye nk'izo sene akuba nka sene yagaragaye arimo kunyara biriryo nimvuga kunyara n'umugire ngo kwakundi nk'umuntu no no kunyara biriryo mucoma we icyo genda byuka dukora na interview mwaza no kwireba hano kuri channel iriho hase mucoma yavugaga yuko ntacyo bitwaye indi sene no yakoze abantu mu mutwe kanabatungura bamwe bakanababara cyane abarokore ni sene y'uburyo mucoma yagaragaye arimo guca bibiliya akanayishyingura akayirenzaho ibitaka so umupasiteri witwa Antoine Rutayisire yavuze ko mucoma ni umusazi nta kintu amubwira kuko ibyo yakoze ntabwo nzi niba bize neza so mucoma we mu kanya gato nawe tumaze kuganira ambwira ati ntari ibyo nakoze nabikoze nabitekerejeho Imana nsenga ndayizi kandi nayiranze ababifashe nabi nyine bihangane so aka kanya rero navuga ko mukuru mu kugenda trendinga muri showbiz nyarwanda n'ibindi byose birimo kugenda bitrendinga nabyo zagenda bisanga hano nta kindi mbifuriza nuko twakomeza kugenda tubana neza ariko mugakora subscribe like share ndetse na comment ngende twa big man mwabeho kandi ndabakunda cyane.